neza nyarwanda igihugu giteba amata n'ubuki VUP na girinka imihanda amashuri amavuriro mitweri tubikesha Kagame Paul intwari y'igihugu intwari y'isi yose aharanira amahoro n'umutekano n'iterambere ry'igihugu twese hamwe twiheshe agaciro mu kigega agaciro oye Amaboko hejuru simbuka jya mu kirere ngwino twidagadure twinjira muri vision 2050 Turabambere ku isi ikoranabuhanga ubutwari isuku n'isukura n'isoko tubikesha FPR inkotanyi twiyubakire igihugu cyacu niwo musingi w'iterambere turwanye nyakatsi twihesha agaciro mu kigega agaciro oye oye Paul Kagame umutekano ubukungu amahoro iterambere ni wowe tubikesha Amaboko hejuru simbuka jya mu kirere ngwino twidagadure twinjira muri vision 2050 Nyarwanda turashima polisi y'igihugu n'ingabo z'igihugu n'umuryango wa FPR inkotanyi ubushake ubwitonzi ishyaka n'urukundo nibyo bibaranga muserukana amahoro gutabara mu mahanga muri abambere nibyo bibaranga oye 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 Kagame Paul oye horana intsinzi utsinda amahanga utsindagira urukundo imbaraga z'igihugu ni wowe tuzikesha amahanga menshi akwigiraho ingoma yawe ni nk'iya Dawidi ukundwa nka Salomo amaboko hejuru simbuka jya mu kirere ngwino twidagadure twinjira muri vision 2050 Oye, oye.